bavandimwe nkunda Yesu Kristo akuzwe twageze ku cyumweru cya mbere cy'igisibo cye gikomeye twatangiye ku wa gatatu uwivu twatangiye iki gihe dusaba Nyagasani ngo adufashe ngo atuvune mu ntambara zose turwana n'amashitani yo ku isi niko isengesho ry'ikoraniro ryavugaga ku wa gatatu wivu none uyu munsi twabonye Yesu nawe arimo arwana n'ayo mashitani yashakaga kumutesha umutwe amubuza gukora nyine umurimo wari wamuzanye twabonye rero ko Yesu yagiye mu butayu ayobowe na Roho Mutagatifu twahise tuboneraho nakanya ko kwibuka yuko aho Roho Mutagatifu atari nta gikorwa cy'Imana cyahaba burya buri experience dukora buri gikorwa dukora dukorera Imana iyo hatarimo Roho Mutagatifu ntabwo dushobora kugikora nta naho gishobora kutugeza kuko ibikorwa byose by'abantu ntabwo bikunze kurangira nabi cyangwa bikarangira bitarangiye kuko haba haburamo nyine imbaraga ariko ibikorwa by'Imana igihe cyose biba birimo Roho Mutagatifu cyo gituma imbere yo gukora igikorwa cyose cy'Imana duhamagariwe kubanza kwambaza Roho Mutagatifu tukayigisha inama tukakira ibyo itubwira inama za Roho Mutagatifu kuko igihe tutabigenjeje gutyo usanga nyine nta kintu dushobora kugeraho Yesu rero yumviye Roho Mutagatifu ajya mu butayu ahamara iminsi 40 n'amajoro 40 ikintu cyankoze ku mutima kuri ivanjiri nuko Yesu yashutswe ku munsi wa 40 twebwe iyo dutangiye ibintu bya birebana na roho usanga duhita dushoka ko kanya ariko we yari Imana yashutswe nyine ku munsi wa 40 natwe rero twumve yuko igihe cyose turi mu bikorwa by'Imana Imana iradutabara iradutabara igihe cyose iradutabara kandi ikadufashisha imbaraga za roho wayo kugira ngo nyine tubashe gusohoka dutsinze nk'uko nyine Yesu Kristo yatsinze ibishuko bitatu by'ingenzi Yesu yahuye nabyo natwe dushobora guhura nabyo igishuko cya mbere n'igishuko kirebana n'inda Rugamba Sipiriyani niwe waririmbye avuga ngo inda nini tuyimamayira ariko iyo umuntu yashonje ashobora gukora ibintu byose ibyiza n'ibitari byiza muribuka Ezawu mu kiragano cya kera yarashonje avuye guhiga yatutubikanye niko kugurisha ubutware bwe abugurisha na murumuna we murumva rero iyo umuntu yashonje ashobora gukora ibintu bibi byinshi ashobora kugira ngo nyine yiramire kugira ngo abashe kubona ko yahembuka ariko Yesu arongera akabwira Sekibati umuntu ntatungwa n'umugati gusa ahubwo atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana igishuko cya kabiri ni igishuko cyo kwibwira ko ibikorwa by'Imana ari ibikorwa bya magi ntabwo Imana ikora nk'abamagicien ahubwo Imana ikorera mu bantu bakereye kuyakira no kwakira ibikorwa byayo bavandimwe ntitukagire ngo twasenze pafu Imana iradushubije twakoze ibi Imana igomba nayo gukora biriya aho yantagarika Imana ikora Imana ntabwo ari umumagicien Imana ikorera mu bantu bakereye kuyakira kandi bakereye gutanga ubwigenge bwabo kugira ngo Imana ibukoreremo kandi ibuhindure ikishoko cya gatatu ngo nzaguhe ibi byose byo ku isi numfukamira ukandamya ikuzo ry'isi bavandi ikuzo ry'isi ntabwo rimara kabiri rwose nicyo gituma n'ubwirasi bw'abantu abakomeye n'abadakomeye bwose buva ku ikuzo ry'isi ariko itwebwe twamenye Imana tuzi ko ikuzo ryose ari ry'Imana
Imana abishatse gukiza irabakiza, Imana ishatse gukuza irabakuza, kubera ko nyine ikuzo ryayo ni iryayo nyine igihe cyose. Natwe kandi tuyipfukamire tuyiramye, ntidupfukamire abisi. Maze rero ikintu tugomba kibanze tugomba kwinjira kwigira muri iyi vanjiri nuko kandi aho ngaho harakomeye, nuko kugira ngo dutsinde ibishuko tugomba kwifashisha ijambo ry'Imana nk'uko Yesu yaryifashishije. Shitani izi byanditswe bitagatifu, izi ijambo ry'Imana, ariko Yesu Kristo aje ijambo ry'Imana kurusha sekibi kure kure cyane, kuko ni we utanga uha igisobanuro gishyitse iryo jambo ry'Imana. Natwe rero nk'uko Yesu yabigenjeje, nitugenda tugasubiza ibishuko dukoresheje ijambo ry'Imana, nta kabuza tuzatsinda. Murebe sekibi yabwiraga Yesu kubyanye n'Imana n'ijambo ry'Imana, Yesu agasubiza n'ibijyanye n'ijambo ry'Imana, kugeza ubwo sekibi yamusizaho akagenda, hanyuma abamarayika bakaza bakamuhereza. Iyi natwe rero dushishikarire kumenya ijambo ry'Imana, kuryiga, kureka rikaduhindura, kandi turwane dukomeje duhereye nyine kuri iryo jambo ry'Imana. Yemaze rero bavandimwe, nk'uko bisanzwe mugende murebe ivanjiri uyu munsi, nuko yanditswe na Matayo ku mutwe wa kane kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa cumi n'umwe. Imana ishobora byose nibahe umugisha kandi ibarinde, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Icyumweru kiza bavandimwe.